Nyuma y'uko Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha, RIB, rutangaje ko rwataye muri yombi uwo Rizagwira Florien uzwi nka Yampano mu muziki, ibyaha akurikiranyweho byageze kuri birindwi. Ni ibyaha byavuye mu iperereza ry'ibanze nk'uko RIB yabitangarije Igihe na Chita babimutangarije, birimo icyo gukubita no gukomeretsa ku bushake, gukoresha ibikangisho, Ibyo bikangisho kwangiza ikintu cy'undi. Ibyo ari byo. Kwangiza ikintu cy'undi. Kunywa, yego, kwangiza ikintu cy'undi. Ubwo turaza kumenya nyine yangije ibiki. Kunywa ibiyobyabwenge, ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi. Uravuze? Ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi. Yampaye inka, ngo iki? Ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi. Komeza. Gukoresha imvugo z'ivangura. Gukoresha imvugo z'ivangura. Gukoresha imvugo. Gukoresha imvugo z'ivangura. Komeza. N'icy'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko. Iry'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko. Mbigusubiriremo. Yego. Icya mbere ni ugukubita no gukomeretsa ku bushake. Yahonaguye umugore we, yego. Kabiri, gukoresha ibikangisho. Gukoresha ibikangisho, ubwo ni ugushyiraho umuntu iterabwoba ko azamwica cyangwa azamukorera ikindi nk'icyo. Gatatu, kwangiza ikintu cy'undi. Yangirije iki gitsina cy'umugore? Yangirije iki? Ashaka kuba yagonze, sinzi, yagonze moto cyagiye ngo wowe n'umugore bariho. Yego, yarabagonze, yego. Kunywa ibiyobyabwenge. Forensic biri bamaze gupima ubu ngubu mu bakuru. Oh, tayari iyo babigushinja ni uko forensic iba yapimye kandi yabigusanzemo, iyo batanga, iyo babitangaje gutya nyine. Yego. Ukumva hakaza ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi. Ubundi duheruka abantu binjira urugo rw'undi, umugabo yarinjiye umugore w'abandi. Iki ngiki bagisobanura bate rero? Kwinjira icyaha, ubwinjiracyaha ku cyaha cy'ubwicanyi. Ubwo turaza gusobanura, gusesengura mu kanya kuko turi kumwe n'impuguke Keminike. Gukoresha imvugo z'ivangura. Abantu mutabonye zino video ngiye kuvuga kabisa, munyandikiye kuri WhatsApp yanjye, ubundi nzibahereze. WhatsApp uri kubona kuri screen yawe. Abantu mutabonye video y'uyu Murundikazi, abantu mutabonye video y'umuramyi, abantu mutabonye video za Baritazari, abantu mutabonye video za Emeline, abantu mutabonye video y'uyu nguyu yitwa Jihana, abantu mutabonye video ya Diane kabisa, ewan, izo video zose ndazifite. Abantu mutabonye video y'uriya mu minisitiri w'urubyiruko muri Uganda, umva, n'izindi video nyine muzi z'abasitari nk'uyu Murundikazi nawe, ino video y'ideri gihanze vuba uyu nguyu uri kubona, nawe video ye irahari. Ewan, izo video rwose mvuze, nimba utarazibonye, nyandikira kuri 0793417225, ubundi nziguhereze tu. Ubundi ukande subscribe, ubundi turye show. Let's go, duhurire kuri WhatsApp kabisa, ubundi ngutemo. Aho ngaho hagarare, gukoresha imvugo z'ivangura n'icy'ifungiranwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko. Reka rero inkuru ikomeza ivuga ngo uko ibyaha byakozwe. Umuvugizi wa RIB, Dr Murangira Bitseri, yavuze ko nyuma y'uko bakiriye ikirego ku wa 11 Gicurasi 2026, iperereza ryahise ritangira. Ku ikubitiro ryagaragaje ko mu bihe bitandukanye Yampano yagiye akubita uwo yitaga umugore ariko babana batarasezeranye, ndetse akamena na telefone ze, ndetse yamara gukora ibyo byose agahita amufungirana mu nzu kugira ngo atagira aho ajya kumurega. Ni iperereza ryagaragaje kandi ko Yampano yakubise uwo yitaga umugore we, akamuruma izuru, ndetse akagerekaho amagambo mabi cyane agaragaza ivangura. Ibi byose akaba yarabikoraga amaze kunywa ibiyobyabwenge. Iperereza ryagaragaje ko iyo Yampano yabaga amaze kunywa ibiyobyabwenge byo mu bwoko bw'urumogi, mu bihe bitandukanye yakubitaga umugore we akanamubwira ko azamwica, ndetse aza no kubigerageza ubwo yamugongesheje imodoka ari kuri moto, yikubita hasi arakomereka cyane. Nyuma yo kugunga umugore we, abonye ko agiye kumurega, yahise atoroka akomeza gushakishwa, ariko amaze kubona ko nta maherezo azafatwa yahisemo kwitaba. Ibyaha Yampano akurikiranyweho, igifite igihano gito ni ugufungwa kuva ku mezi 6, mu gihe ikinini ari imyaka 7. Urakoze kukiri aho ngaho rero. Ntabwo turasoza. Komeza, yampaye inka. RIB yari yaramugiriye inama. Nyuma y'uko mu bihe byashize hashyizwe hanze amashusho ya Yampano n'uyu mukobwa yitaga umugore we bari gutera akabariro, ababikoze bakabihanirwa, uyu muhanzi yaje kugaragara mu yandi ndetse akantu kumve neza. Ngo nyuma y'uko hagiye hanze amashusho ya Yampano n'uwo mukobwa yitaga umugore we, n'ababikoze bakabihanirwa, uyu muhanzi yaje kugaragara mu yandi, ndetse aza guterana amagambo n'uyu mugore we, bashinjanya ibintu binyuranye. Bivuze ngo hari andi mavideo ya Yampano. Samwe nababwiye ko Bamporiki sikomeza. Ibi byatumye bahamagazwa na RIB, bagirwa inama. Dogiteri Murangira ati: Namumyutinze uyu muntu. "Twaje kubatumiza bombi, turabaganiriza, tubagira inama. Twatekerezaga ko nk'abantu baciye mu nduru z'amashusho yabo yagiye hanze, bari bakwiye gufatanya bagahangana n'ibyo bagacamo, ariko izo nama ntizamaze kabiri, none dore ikivuyemo." Dogiteri Murangira yongeyeho ko basanga muri ino minsi amwe mu makimbirane yo mu ngo hagati y'abashakanye, cyane cyane mu ngo zitaramara igihe, aturuka ku babyeyi babo. Ku babyeyi. Ati, ku babyeyi babo. Ati: "Hari ababyeyi muri ino minsi usanga aribo ba nyirabayazana mu makimbirane y'abana bari mu nzira zo gushinga urugo cyangwa n'abamaze kurushinga. Kuba uri umubyeyi, umuhungu cyangwa umukobwa wawe akaba yarashakanye n'uwo yumva akunze, icyo usabwa nk'umubyeyi nta kindi usibye kubaha amahitamo y'umwana wawe. Naho guhora mu rugo rwabo cyangwa uba uhamagara umubwira ngo uwo mukobwa cyangwa uwo muhungu icyamuzanye ni amafaranga, ni imitungo cyangwa ni ibindi, icyo uba ukora ntabwo uba ububakira, ahubwo ubasenyera." Dogiteri Murangira yavuze ko inama bagira ibyamamare ari ukubibutsa ko kubaka izina bigoye, ariko kurisenya bikaba akanya gato. Ati: "Ibyo ndakeka babizi kundusha." Yabibukije ariko kandi ko kuba icyamamare bidatanga ubudahangarwa bwo kuba utakurikiranwa imbere y'amategeko. Dogiteri Murangira akomeza avuga ati: "Njya numva hari abantu bavuga ko ngo ibyamamare atari abantu basanzwe. Nibyo rwose, ibyo ntawe ubibabujije, ariko burya imbere y'amategeko ibyo ntibikora, abantu bose barangana." Dogiteri Murangira yanaboneyeho kandi kugira inama abantu baba bahohotewe kutihutira kujya ku mbuga nkoranyambaga, ahubwo yibutsa ko mu gihe batanze ibirego bakabaye bareka hagakorwa iperereza ryimbitse. Ati: "Nubwo ari byinshi, reka mvuge bibiri. Icya mbere, urabangamira iperereza, bikaba byakuviramo gutsindwa cyangwa kwangiza ibimenyetso. Ariko kandi hari n'abatangabuhamya bashobora kwanga kujya kubutanga. Ikindi ni uko uba uri kwiha rubanda bakakota gusa, abenshi bakagushinyagurira, bagukoraho inkuru ziteye isoni nk'izo njya mbona bamwe bakora, bakagukina ku mubyimba gusa. Isi y'imbuga nkoranyambaga ntisakaye, mu bimenye." Uko niko dogiteri yasoje avuga ko idasakaye. Okay, aha reka tugende gatoya rero. Mutapinge screen, mutapinge, mutapinge, mutapote. Uretse kugenda banza ufollowing, maze nkubwire akantu. Abantu murangiza vuba cyangwa ushaka kongera inshingano y'igitsina cyawe, andikira ino nimero, hamagara ino nimero, baragufasha. Ewana, baragukopeta umuti, ubundi ugenda ugira imboro ingana gutya. Walayi, izina ry'Imana, uzanshimira nyuma. Andikira ino nimero, baragufasha.